وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مفندمي أنا بزت تس وين جديدني أترى من السنجر شو أصبح جو سينجا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Iyo umuntu agize amahirwe yo kwinjira idini ni ukuvuga ngo aba afashe umwanzuro wo gutangira gahunda z’umuyisilamu zose no kubahiriza izo ashoboye zose muri zo ahanywe no kwirinda ibyazirijwe n’ubuyisilamu byose. Ibingibi bisobanuye ko igikomeye kurusha ibindi umuyisilamu ategekwa n’isengesho. Iri sengesho uko umuntu yaba ari uko ariko kose abasabwa kurikora, naho yaba ari ahari hose abasabwa kurikora, yaba amaze gusobanukirwa uko rikorwa cyangwa se atarabisobanukirwa. Icyo gihe iyo atarabisobanukirwa agomba kwisunga undi urizi kugira ngo basengane, maze asenge mu bimenyetso no mu byiciro by'isengesho, bityo ari nako kandi akomeza kwiga cyane vuba vuba kugira ngo abashe kwiga iby'ingenzi bikomeye kurusha ibindi mu isengesho, bityo nta n'umwe mwemerewe kureka isengesho uko yameze uko ariko kose, aho yaba ari ahari hose n'ubumenyi yaba afite ubwo ari bwo bwose. Iyo yamenye gusa ko ari itegeko, icyo gihe asabwa kurikora hanyuma akarikora nk'uko rikorwa. Hanyuma yaba ataranamenya n'uko risengwa mu cyarabu nko kuba byamutindira, akaba asenga asingiza Imana mu Kinyarwanda no mu rundi rurimi kugeza igihe amenyeye icyarabu. Ariko ibyo ngibyo bikihutishwa kuko yihanganirwa kuvuga urundi rurimi mu isengesho kubera ko atari yagera ku rwego cyangwa se atarabona umwanya uhagije wo kubasha kwiga uko isengesho rikorwa mu cyarabu. Wallahu a'lam.